ese nicyo ufite ubundi nicyo ufite ku buzima bwawe wumva cyo kurindwa yaba kurindwa mu buryo busanzwe cyangwa se nicyo wowe wumva cy'agaciro ukwiye kuba udatakaza kuko ubuzima tumaze kubona ko ubuzima bugirwa nibyo dufite icyo twita indangagaciro no kuvuga ngo ni bya bintu biba mu buzima bwawe cyangwa se biba muri wowe ukwiye kuba urinda cyangwa se ukwiye kuba uzi neza ko kubitakaza ari igihombo gikomeye ku buzima bwawe rero niyo mpamvu kuba umusirimu ukwiye kuba ubijyana naho ugeze uyu munsi cyangwa se ubijyanisha naho ushaka kujya ntabwo ubusirimu ari kuriya tubona abantu usanga akabari gafunze ariko ugasanga abantu bagumye hanze ngo bategereje ko amasaha yongera akagera bakinjiramo kugira ngo banywe bakomereze aho bari bageze baba basinze ntabwo kandi ubusirimu ari ukuba uri umukobwa usa neza umeze neza ujyana n'ibigezweho ariko utazi kwirinda kubera ko at the end of the day cyangwa se nyuma y'igihe runaka usanga ibyo ngibyo tutarinze bitugaruka mu buzima buri imbere kubera ko niyo ushatse cyangwa se niyo ugiye mu bundi buzima usanga bya bindi byakubayeho utabashije kurinda ukeka ko buri wese abigusoma nk'umugahanga niyo mpamvu kwiye kuba urinda byinshi kugira ngo mbese nugere imbere bitazakuvuna urwana no gusa kuba utariwe tangira gushaka kuba uzaba we hakiri kare ejo bundi twaganiraga cyangwa se mu biganiro byacu byatambutse twaganiriye ku buryo n'umwana ufite ukwezi cyangwa ufite amezi buriya abafite icyo yabamo responsable ni ukuvuga ngo mu buzima uko utangira ubuzima bujyana mu mashuri mu kubaho mu kwirinda ni nako no mu masaziro yawe cyangwa se mu gihe uzabugeze mu kindi cyiciro cy'ubuzima wenda mu gushaka cyangwa se mu bundi buzima bigufasha kubera ko ntabwo ushobora kuba warabaye biri hanze ukiri umusore ngo utekereze ko uzarinda ibyo uzasanga mu rugo ni hahandi usanga ari umugabo ari umugore umwe aracaha undi agacaha mbese nta n'umwe ufite intumbero ku buryo yasova undi icyo ni kimwe icya kabiri iyo utatangiye ubuzima bwawe ukiri muto birakugora ni hahandi ugera mu myaka yawe 40-50 ukiri muri iyo mbimenya ni ukuvuga ngo hari ibyo ubona utagezeho mu buzima ufite imyaka 50 ukajya ugira ngo wenda ni ukubera icyo gihe cyahindutse ariko byose bituruka kuko wabayeho kubera ko indangagaciro zawe iyo uzirinze mu buzima ntaho zijya iyo uzirinze kandi usanga rimwe na rimwe nk'urugero hari igihe usanga uri umuntu wabayeho ubuzima navuga ngo ibyo byiciro tuvuga warabayeho neza ukagerageza gukora ibishoboka ugasavinga cyangwa se ukabaho ubuzima butuma imbere yawe icyiciro gikurikiyeho ushobora kukibamo wanagera no mu DFD twavugaga ku byerekeye kuba umusirimu ariko atari ubusirimu bujyana n'imyambaro cyangwa se kunywa cyangwa se kuba ufite abakobwa benshi mukundana ari ubusirimu bujyana no mu mutwe no kureba no kugira intumbero ndetse ubusirimu bujyana no kurinda indangagaciro twafunguye umurongo wa telefoni ariko telefoni birasa nkaho zifite ikibazo turi kugana no ku musozo w'ikiganiro hari icyo twita mu kiganiro did you know ni cyo tubabwira kugira ngo kibe nk'impamba izatuma ejo hashobora guhinduka cyangwa se ejo hashobora kuba hakuryohera mu gihe wenda se hari ibyo utabashije gutunganya mu gihe cyahise ariko ugafata icyemezo gituma ubuzima bushobora guhinduka uhereye none kuri iyi saha ukujya imbere hagahinduka muri didiyo no y'uyu munsi rero turavuga tuti ibintu twirinda bitaratubaho bigira umumaro munini kubo tuzaba imbere ni ukuvuga ngo uyu munsi nimba ubashije kurinda indangagaciro zawe uhereye none cyangwa se nimba warabashije kuzirinda ibyo bintu uko wabigenje ni impamba izatuma yaba mu rushako yaba mu kubaho mu buzima yaba bya bindi tuvuga ngo ntabwo kureba urukundo gusa utareba ubuzima utareba kubaho ibyo byose bizatuma ibyo nimba warabirinze cyangwa se nimba ugiye gutangira kubirinda ibyo nibyo bizatuma ubuzima bwawe buri imbere bubasha kukorohera ntabwo wenda navuga ngo ni kukorohera muri ubu buryo ariko bizagufasha yaba kubo muhura nabo
cyangwa se yaba no kuba no kushaka kuba we yaba no mu kazi kayo ka buri munsi yaba no mu bakureba umuntu azajya kureba kubera ko hari ibyo warinze abone agaciro muri wowe ariko nimba uri umuntu udafite ibyo urinda cyangwa se ibintu byawe agaciro kayo karangiritse niyo mpamvu usanga wowe ugira ngo urukundo rwavuyeho cyangwa se wowe ugira ngo nta basore bari serious bakibaho cyangwa se nakoga bari serious bakibaho ahubwo ari ikibazo cyuko hari ibyo yatakaje byari biri muri wowe ukabigabiza navuga ngo abo hanze nuvuga ngo rero mu buzima bwacu tubaho inama nabagira nuko ubuzima bwose tubaho aho buva bukagera ube utunze cyangwa se udatunze cyangwa se ube hari ibyo wagezeho mu buzima cyangwa se utarageraho ushaka kugeraho ikintu cy'ambere mu buzima no kugira intumbero icya kabiri no kumva ko ibyo bita ubushapu cyangwa se icyo bita kuba umusirimu ntaho bihuriye no kuba ari ukwambara neza cyangwa se ari kuba unywa inzoga nyinshi cyangwa ari kunywa ibintu bihenze cyangwa se kubaho ubuzima budafite gahunda kuba umusirimu kwa mbere ni ugutekereza kuri ejo hazaza ugatangira kuhakoraho ikindi cya kabiri ni ukubona agaciro ka mugenzi wawe nk'uko we wifuza ko agaciro kawe kaba kameze na mugenzi wawe ukarinda agaciro ke ikindi kirenzeho ni ukuba urinda ibyo uzi ko hari ibintu mu buzima tugira bitagurwa udashobora kujya muri alimentation ngo ugure udashobora kubona kuri internet ngo ubigure hari ibintu bita agaciro twaremanywe agaciro waremanywe no kuba urinda ibyo ufite muri wowe bitagurwa kuko ibyo ngibyo iyo bitakaje dufashe nk'urugero iyo usambanye imburagihe niho hava inda zitateganyijwe niho hava guhora wikanga niho hava kubona ko umuntu wese ukuvugishije ari ibyo ari kubona niho hanava ko kubona umuntu wese muhuye byakorwa kugira ngo kugereho niba utararinze ubuzima bwawe tuvuga ubuzima bwo kubaho niho hahandi uzasanga wicara mu kabari ukaba wanywa ku buryo uvamo baguteruye cyangwa ukavamo wanduranyije ni ukuvuga ngo ibyo byose iyo utabirinze ngo ubirinde mu gihe cyabyo uhere mu myaka yawe mike mitoya wirinde simvuze ko kuba utarabashije kwirinda muri iyo myaka mikeya udashobora kwirinda n'uyu munsi birashoboka ko ushobora kuba wenda wari warabaswe n'ibiyobyabwenge cyangwa se warabaswe n'ubusambanyi cyangwa se uri umugabo ukaba uri mu rugo ariko uri hare habona ameze nk'aho mbese urugo rwawe kurubamo ari nka stress kandi ukwiye kuba mu rugo rwawe wuzuye umeze neza ni ukuvuga ngo nawe ushobora gufata icyemezo uyu munsi ukavuga uti kubera iyo mpamvu wenda kubera ikiganiro numvishe cyangwa se kubera ko numvishe nsobanukiye ubusirimu icyo ari cyo reka mfate icyemezo umugore wanjye umunezero atari yarabonye umunezero adafite awubone guhera uyu munsi reka umugore wanjye ntituzongere gupfa ngo natashya aya masaha kandi mbona ko bimubabaza reka amafaranga yanjye mfite aho kugira ngo nyatagaguze hirya no hino reka agire icyo amarira urugo rwanjye waba uri umujene ugafata icyemezo ukavuga uti ubuzima bwanjye n'ubundi mfite aho ngana mfite ibyo bizansaba kuba responsable mfite abana bazankomokaho mfite icyo nshaka kuzaba cyo ugatangira kugikoraho uyu munsi kubera ko ibyo uteguye uyu munsi ntabwo ushobora kugenda mu rugendo utazi yujya kandi yuza hujya ubuze ibisabwa kugira ngo uzahagere ntabwo rero ushobora kugenda udakora ibisabwa ngo uzagere ku cyo wifuza ngo wumve ko nugerayo bizakorohera kuhaba niho hahandi ugasanga umuntu ari mu rugo ariko n'ubundi ari mu rugo nk'umuntu w'umubiri ariko umutima udahari rero inama nabagira nuko uhereye nonaha uhereye kuri iki kiganiro tugiranye cyangwa se iki kiganiro ufata icyemezo uvuga uti ngiye ndashaka kuba umusirimu ejo tuzumve uduhamagara tubwira uti cyagiye hari ibintu byari byarananiye ngiyewe muri aka kanya ndiyemeje ndabiretse ngiye kubaho ubuzima bufite intego cyangwa se uvuga uti ngiyewe hari ibyo nari naragerageje ariko hari ibyo ngiye kongeraho kugira ngo twese dutahirije umugozi umwe tugire urwego tuvaho tugire naho tujya twubake imiryango myiza imiryango ibereye igihugu kubera ko kubaka umuryango niko kubaka igihugu kandi kuba uri umujene ugifite imbaraga zo gukora n'imbaraga zo kubaho ntabwo ari byiza ko izo mbaraga ziraza mu kabari ntabwo ari byiza ko izo mbaraga wumva ko amasaha bashyizeho yo kugira ngo ububari bufunge ari make wari ukwiye kuba nk'amasaha 24 kuri 28 ahubwo iki gihe nicyo cyiza cyawe cyo gutegura uwo uzaba we ejo hazaza ntawamenya ushobora kuba uzaba umuntu ukomeye ntawamenya ushobora kuba ari wowe uzasimbura abayobozi tubona
ushobora kuba ari nawe mu gihe kiri imbere uzakenerwaho inama zo kugira ngo abazaba ari batoya muri icyo gihe nabo bazabeho. Rero fata icyemezo uyu munsi hanyuma uhindura ubuzima kandi nawe wabashije kubuhindura nakubwira ngo ukomerezaho kubera ko ubuzima ubaho neza ni inyigisho ku bandi batabashije kubaho kandi iyo babibayeho neza nawe ubugize umusanzu utanga ku gihugu. Ikiganiro rero cyari Love and Life mwagezwagaho nanjye D4D ndabona amasaha yagiye. Reka dusoze ariko mbere yuko nsoza ndababwira imbuga nkoranyambaga mushobora kutubonaho. Njyewe imbuga nkoranyambaga zanjye kuri Instagram nitwa didimuke underscore D4D, ni ukuvuga ngo didimuke akarongo ko hasi D4D, D4D ni D I kane D I, ubwo ni D4D. Hanyuma kuri Facebook nitwa Didier Muke, hanyuma kuri YouTube nitwa D4D Muke, hanyuma kuri Twitter nitwa Didi Muke. Hose wahansanga wanyandikira, yaba ari ikibazo, yaba ari inyunganizi, yaba icyo ushaka tuganiraho, yaba ndetse ushaka no kudusura mu kiganiro wanyandikira, hanyuma tukavugana, hanyuma nkaguha gahunda cyangwa se tukareba igitekerezo waba ufite. Hanyuma hari izindi mbuga nkoranyambaga za ISIBO aho mushobora kubona ibiganiro byose tuba twakoze, yaba amafoto, yaba ibyo tuba twavuzeho umunsi ku munsi. Kuri Facebook ni ISIBO TV, hanyuma kuri X cyangwa kuri Twitter yahoze ari Twitter ni ISIBO TV official, hanyuma kuri Instagram ni ISIBO TV radio, hanyuma kuri YouTube ni ISIBO TV and radio official. Aho hose wasanga ibiganiro cyane cyane kuri YouTube, ikiganiro dukoze kiba kiri kuri YouTube, mu gihe utabashe kucyumva wajya kuri YouTube ukagikurikira. Reka rero nshimire mwese mwadukurikiye mu mpande zose z'igihugu, nshimire umuryango wanjye, nshimire Grant nawe nubwo adahari ariko ndabizi neza ko ari kudukurikira. Mbibutsa ko mushobora no kudownloadinga app ya ISIBO kugira ngo mujye mwumva radio aho muri hose. Murayibona ISIBO TV and radio, uyishyizemo muri Apple Store cyangwa se kuri Google Play ubona uhita ubona hariho logo ya ISIBO, hanyuma ukaba wayidownloadinga.